Ok, ni kuri Shaka Provisoire. Tubahaye ikaze abaduteze amatwi ndetse n'amaso, aho tugenda tubategura ibizamini bigenda byibandwaho mu gihe bategura ikizami cya provisoire. Rero reka twihute n'ikizami cy'uyu munsi. Abari kwitegura ikizami mube hafi kandi mukurikirane. Birashoboka ko ushobora gusanga ikizami wateguriwe kirimo ibibazo nk'ibi ngibi nk'icumi, ugasanga birimo cyangwa n'ibirenga. Twihuse rero, hano ikibazo cya mbere: umuyobozi w'ikinyabiziga ageze hafi y'inzira y'abanyamaguru yakwitwara ate? Umuyobozi w'ikinyabiziga ageze hafi y'inzira y'abanyamaguru yakwitwara ate? Muri kubona ahangaha ikinyabiziga. None uyu muyobozi w'ikinyabiziga ageze aha, mbese yakwitwara ate? A, kugabanya umuvuduko mu gihe cyiza ukitegura guhagarara. B, gukomeza ugendera ku muvuduko uri hejuru mu gihe umunyamaguru ategereje. C, kuguma ku muvuduko yari afite mu gihe umunyamaguru atarambuka. D, kuvuza ihoni akaguma ku muvuduko yahozeho. Mbese wowe urumva imyitwarire y'umuyobozi w'ikinyabiziga igihe ageze hafi y'inzira y'abanyamaguru yaba ari iyihe muri iyi baduhaye? Nizere ko rero wiyegereje agakayi n'agakaramu kugira ngo ubashe kumenya urwego ugezeho wiga amategeko y'umuhanda. Aha rero igisubizo nta kindi, ni A. Imyitwarire myiza nta yindi, ni ukugabanya umuvuduko mu gihe cyiza, noneho ukitegura guhagarara. Igisubizo ni A, kugabanya umuvuduko mu gihe cyiza ukitegura guhagarara. Ikibazo cya kabiri: ni iki wakora mbere y'uko uhindura icyerekezo? Mbese ni iki wakora mbere y'uko uhindura icyerekezo? A, gutanga ikimenyetso cy'ukuboko no gukoresha amatara ndangacyerekezo. B, itegereze neza niba icyapa kikwemerera guhindura icyerekezo. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe aha wahitamo iki muri ibi ngibi? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Aha rero twihuse, igisubizo nta kindi, ni C. Ikintu ugomba kubanza kwitondera cyangwa icyo ubanza gukora mbere y'uko uhindura icyerekezo, ushobora gutanga ikimenyetso cy'ukuboko no gukoresha amatara ndangacyerekezo, ndetse ugomba no kwitegereza neza niba icyapa kikwemerera guhindura icyerekezo. Ikibazo cya gatatu: imirongo yera iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri mu burebure bwawo ugaragaza. Imirongo yera iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri mu burebure bwawo ugaragaza: A, ahanyurwa n'amagare na velomoteri. B, ahanyurwa n'ingorofani n'ibinyamitende. C, ahanyurwa n'abanyamaguru. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe urumva aha igisubizo cyaba ari iki? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Aha rero igisubizo nta kindi, ni C, ni ahanyurwa n'abanyamaguru. Igisubizo ni C, ni ahanyurwa n'abanyamaguru. Kane: iki cyapa gisobanura iki? Aha muri kubona icyapa cya mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ikirango mu ibara ry'umukara. Muri kukibona neza? Mbese gisobanura iki? A, umuyaga w'intambike. B, urusaku rwo mu muhanda. C, ikibuga cy'indege. D, ibisubizo byose nibyo. Mbese aha wowe igisubizo wahitamo ni ikihe? Mbibutse rero yuko mu minsi iri imbere tugiye kubategurira isomo ribereka ibyapa, ubwoko bwabyo bwose, ibimenyetso bimurika byo. Twamaze gushyiraho isomo ryabyo, birasobanutse. Ushobora kujya kuri Shaka Provisoire n'ubundi kuri iyi channel, ukagenda ukabireba, ukabisobanukirwa. Noneho turi gutegura isomo rijyanye n'ibyapa bimurika, ibyapa biburira ndetse n'ibyapa bitegeka, byose tukabisobanura neza. Mwitegure iryo somo naryo tugiye kurizana. Rero ahangaha igisubizo nta kindi, iki cyapa gisobanura umuyaga w'intambike. Iki cyapa gisobanura umuyaga w'intambike. Igisubizo ni A, umuyaga w'intambike. Ikibazo cya gatanu: iyi mizigo. Igizwe n'ibinyampeke, ikawa, amakara, ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye. Ubugari bwayo bushobora kugera kuri metero 2 na santimetero 75, ariko iyo mizigo ijyanwa mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho yapakiriwe. Usibye mu nsisiro, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira: iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, amakara, ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, ubugari bwayo bushobora kugera kuri metero 2 na santimetero 75, ariko iyo iyo mizigo ijyanwa mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho yapakiriwe. Usibye mu nsisiro, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira: a metero 4, b metero 3 na santimetero 50, c metero 3, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese aha wowe wahitamo iki muri ibi ngibi? Se ni a, b, c cyangwa ni d? Aha rero ibyo bipimo bavuze haruguru batubajije nta bindi, ni metero 3. Ishobora kuzamuka ikagera kuri metero 3 usibye mu nsisiro. Igisubizo ni c, ni metero 3. Ikibazo cya gatandatu, twihuse cyane ku kibazo cya gatandatu. Ibyapa byerekana icyago kidahoraho kandi bigenewe kwerekana aho bagana cyangwa aho berekeza umuhanda nk'igihe cy'impanuka cyangwa hari imirimo ikorwa mu muhanda, birangwa n'amabara akurikira. Ibyapa byerekana icyago kidahoraho kandi bigenewe kwerekana aho bagana cyangwa aho berekeza umuhanda nk'igihe cy'impanuka cyangwa hari imirimo ikorwa mu muhanda, birangwa n'amabara akurikira: a umweru n'umukara, b umweru n'umuhondo, c ubuso bw'umweru gusa, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe aha urumva wahitamo ikihe igisubizo? Aha rero twihuse, igisubizo nta kindi ni d. Igisubizo ni d. Mu byo bataye nta gisubizo cy'ukuri ikirimo, kuko ayo mabara batubazaga ni umweru n'umutuku. Ayo mabara y'ibyapa byerekana icyago kidahoraho kandi bigenewe kwerekana aho bagana cyangwa aho berekeza umuhanda nk'igihe cy'impanuka cyangwa hari imirimo ikorwa mu muhanda, birangwa n'amabara y'umweru n'umutuku. Igisubizo ni d. Ibyo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya karindwi. Amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. Amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. Mbese ibyo binyabiziga bishobora kugira iryo honi ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru ni ibihe? A ibinyabiziga ntakumirwa, b ibinyabiziga bikora ku mihanda, c ibinyabiziga bifite ubugari burenze metero 2.10, d a na b ni ibisubizo by'ukuri. Mbese wowe aha urumva ibyo binyabiziga ari ibihe? Ese ni a, ni b, ni c cyangwa ni d? Aha rero igisubizo nta kindi ni d. A na b ni ibisubizo by'ukuri. Ibyo binyabiziga ni ibinyabiziga ndakumirwa ndetse n'ibinyabiziga bikora ku mihanda. Igisubizo ni d. A na b ni ibisubizo by'ukuri. Ikibazo cya munani. Nta na rimwe, oh, sorry, nta tara na rimwe cyangwa utugarurarumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi ya santimetero 40 kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye, ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Nta tara na rimwe cyangwa utugarurarumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi ya santimetero 40 kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye, ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Mbese ubwo bwoko bw'amatara. Adakurikizwa cyangwa adakurikiza ibyavuzwe haruguru ni ubuhe? A. Amatara kamenabihu. B. Amatara yo gusubira inyuma. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ayo matara rero nta yandi, ni amatara kamenabihu ndetse n'amatara yo gusubira inyuma, niyo matara adakurikiza ibyavuzwe haruguru. Igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ikibazo cya 9. Imizigo yikorewe n'amagare, velomoteri, amapikipiki, ibinyamitende by'ibiziga bitatu n'iby'ibiziga bine bifite cyangwa bidafite moteri inyuma ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira. Imizigo yikorewe n'amagare, velomoteri, amapikipiki, ibinyamitende by'ibiziga bitatu n'iby'ibiziga bine bifite cyangwa bidafite moteri inyuma ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira. A. Santimetero 20. B. Santimetero 30. C. Santimetero 50. D. Santimetero 60. Mbese ibyo bipimo bidashobora kurenga inyuma y'ibyo binyabiziga ni ibihe? Aha rero igisubizo ni C, ni santimetero 50. Igisubizo ni C, ibyo bipimo nta bindi ni santimetero 50. Ikibazo cya 10. Umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turangacyerekezo tumenyesha. Umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turangacyerekezo tumenyesha, mbese tumenyesha iki? A. Igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. B. Ahegereye umurongo ukomeje. C. Igabanuka ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. D. A na C nibyo. Mbese wowe aha wahitamo iki muri ibi ngibi? Aha rero igisubizo nta kindi ni C. Utwo turangacyerekezo tumenyesha igabanuka ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Igisubizo ni C, igabanuka ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. 11. Ibinyabiziga bikurikira bigomba gukorerwa isuzumwa buri mwaka. Ibinyabiziga bikurikira bigomba gukorerwa isuzumwa buri mwaka. A. Ibinyabiziga bigenewe gutwara abagenzi muri rusange. B. Ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5. C. Ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe urumva ibyo binyabiziga bigomba gukorerwa isuzumwa buri mwaka ari ibihe? Aha rero igisubizo nta kindi ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Impamvu ni uko ibyavuzwe haruguru, ubwo ibinyabiziga byatondetswe haruguru haba kuri A no kuri B na C, bisuzumwa buri mezi 6. Niyo mpamvu igisubizo ari D. Ibyo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. 12. Ubugari bwa rumoroki ikuruwe n'ikinyamitende itatu ntibugomba kurenza ibipimo bikurikira. Ubugari bwa rumoroki ikuruwe n'ikinyamitende itatu ntibugomba kurenza ibipimo bikurikira. A. Santimetero 75. B. Santimetero 125. C. Santimetero 265. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe urumva ubwo bugari bwa rumoroki ikuruwe n'ikinyamitende itatu budashobora kurenza ibipimo bingana bite? Aha rero igisubizo nta kindi ni D. Mu byo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko ubwo bugari bwa rumoroki ikuruwe n'ikinyamitende itatu ntibishobora kurenza ibipimo bingana na santimetero 30. Igisubizo ni D. Mu byo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa. Ikibazo cya 13. Ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa. A. Abanyamaguru. B. Ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe iri jambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye igenewe bande? Aha rero igisubizo twihuse nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iyo nzira nyabagendwa ifunganye yagenewe abanyamaguru ndetse n'ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri. Niyo mpamvu igisubizo ari C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo ni C. 14. Mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri, ugomba gucana akarangacyerekezo k'ibumoso. Mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri, ugomba gucana akarangacyerekezo k'ibumoso. A. Ubwo aha bari kwerekana ikinyabiziga kigiye kunyura kuri uyu muyobozi utwaye ikinyabiziga cy'imitende ibiri, none mbese agomba gucana akarangacyerekezo k'ibumoso? A. Yego, buri gihe. B. Yego, igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye. C. Yego, iyo nkurikiwe n'ibindi binyabiziga by'imitende ibiri. D. Oya, nta na rimwe kunyura ku binyabiziga by'imitende ibiri. Mbese wowe urumva aha igisubizo cyaba ari cyo ari iki? Aha rero igisubizo nta kindi ni A. Yego, buri gihe. Yego, buri gihe mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende cy'imitende ibiri, ni ngombwa gucana akarangacyerekezo k'ibumoso. 15. Ikibazo cya 15: umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi, ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba bikurikira. Umuyobozi ugenda mu muhanda igihe ubugari bwawo budatuma anyuranaho nta nkomyi, ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira: A. Umuvuduko w'abanyamaguru. B. Ubugari bw'umuhanda. C. Umubare w'abanyamaguru. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe urumva wahitamo iki muri ibi ngibi? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Aha rero igisubizo nta kindi ni D. Mu byo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko aha icyo umuyobozi agomba kwitaho ni umuvuduko w'ibinyabiziga, ntabwo yita ku muvuduko w'abanyamaguru, ubugari bw'umuhanda ndetse n'umubare w'abanyamaguru. Igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. 16. Iyo itara ry'umuhondo rimyatsa rikoreshejwe mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro, rishyirwa ahagana he? Iyo itara ry'umuhondo rimyatsa rikoreshejwe mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro, rishyirwa ahagana he? A. Kuri buri nzira. B. Hagati y'amasangano. C. Iburyo bw'amasangano. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Mbese wowe aha wahitamo iki? Se ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Aha rero igisubizo nta kindi ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iryo tara ry'umuhondo rimyatsa mu gihe ryakoreshejwe mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro, rishyirwa kuri buri nzira cyangwa hagati y'amasangano. Igisubizo ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. 17. Iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa, bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira. Iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa, bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira: A. Ubururu. B. Umweru. C. Umutuku. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe uzi ko ayo mabara ari ayahe? Aha rero igisubizo nta kindi, iryo bara ni ibara ry'ubururu. Ayo mabara batubajije ni amabara y'ubururu. Igisubizo ni A, ni ubururu. 18. Ku mihanda, ibyapa bikurikira bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe. Ku mihanda, ibyapa bikurikira bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe: A. Ibyapa biyobora n'ibitegeka. B. Ibyapa biburira n'ibitegeka. C. Ibyapa bibuza n'ibitegeka. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese urumva ari ibihe byapa bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe ku mihanda? Aha rero ibyo byapa nta bindi, nizere ko bamaze guhitamo. Ibyo byapa ni ibyapa bibuza n'ibitegeka, nibyo bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe. Igisubizo ni C, ni ibyapa bibuza n'ibitegeka. 19. Mbese iki cyapa gisobanura ibi bikurikira. Iki cyapa gisobanura ibi bikurikira. Muri kukibona ahangaha mu ishusho y'uruziga. None mbese gisobanura ibi bikurikira: A. Birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga. B. Gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe urumva iki cyapa cyaba gisobanura iki muri ibi baduhaye? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Aha rero igisubizo nta kindi, ni B, ni ugutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. Igisubizo ni B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. 20 ari nacyo cya nyuma, ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma: umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki mu gihe anyuzweho n'ikindi kinyabiziga? Mbese umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki mu gihe anyuzweho n'ikindi kinyabiziga? A, gukomezanya umuvuduko wari ufite. B, kujya iburyo. C, kujya ibumoso. D, kongera umuvuduko. Mbese muri ibi urumva ari iki uyu muyobozi w'ikinyabiziga yakora? Ese ni A, gukomezanya umuvuduko wari ufite. B, kujya iburyo. C, kujya ibumoso. D, kongera umuvuduko. Aha rero igisubizo nta kindi, ni A, ni ugukomezanya umuvuduko wari ufite. Igihe uyu muyobozi w'ikinyabiziga anyuzweho n'ikindi kinyabiziga, agomba gukomezanya umuvuduko yari afite. Turabashimiye rero kuba mudukurikira, noneho by'umwihariko mwe mwabashije kugera kuri uyu munota mukidukurikiye, tubifurije amahirwe masa ku kizamini murimo kwitegura. Noneho abantu bifuza ko twabafasha kwaka kode ya permis ndetse n'iya provisoire, mwatwandikira cyangwa mukaduhamagara kuri 0723579083, 0723579083. Turabashimiye rero, naho ubutaha.